Kunywa byeri. Ariko ukuri nijya ukuzi, ugira Imana yuko batakumenya. Ese ushimishwa n'iki? Ese wunguka iki ku iterambere ryanjye ritakunyura habe na gato? I don't care if you Ako, Pefani, Pefani, kandi Pefani, kandi Pefani, niboneka tuzabonana. Ubu se amakara araharira? Reka njye kugura amakara rwose. Pefania! Pefani! Noneho cya kigabo kiraje kiranyica. Ariko se ndebe ko umuhungu wanjye ahari. Arahari ubu ngubu, nta kibazo. Pefania! Ame mugabo mwiza. Ariko noneho ubu wanjye Hari igihe kugura amakara, ariko Sigaye magira. Ndetse ni ibiki naguteze? Wananiza ibinaga. Njye se naguteze? Ibinaga, ibinaga, ibinaga. Nabara umuhungu wanjye! Umuhungu wanjye, tabara! Tabara umuhungu wanjye! Banza bereke ibyo aribyo, mumaze kubyimba mwe. Kubyimba mwe. Iso ndamwica rwose, iso ndamwica rwose. Genda, genda mwica mugabo, yewe unamugabo, genda mwica iso. Hano ufite gahunda. Iso azageza yanywa. Genda mwica uyu mugabo, sinzamwemera, sinzamwemera. Yewe uno mugabo sinzamwemera, sinzamwemera. Umugabo akoma ubwenge we. Ubu ngubu nzajya nirirwa mu rugo. Umugabo asa yasinze, nta n'igikoroto cy'icumi yambaye. Ariko nzabereka. Ntabwo nabyemera rwose. None mugabo mana yanjye ahise nijoro uno mugabo nzamushaka. Umuhungu wanjye reka mwice, reka mwice. Ariko muracyahuzanyije pe. Rwose uno mugabo ndamurambiwe. Ariko mana, uru rugo njye nzaruvemo. Uno mugabo ndamurambiwe, ndamurambiwe. Narangije we. Rwose kuko kanambara akagofero kanjye nsubire ku kabari, ariko sha uretse pefe nzakwereka, sha nzabereka mwebwe, nzabereka ni hahandi. Umuhungu wanjye kabisa twari tukije. Erega cyane cyabanje, ujye umfasha rwose, Nshaka umuhungu wanjye. kuzamuha inanga. Ariko ari amaguru. kiratwica. Ari amaguru mwanyindira imidaho. Koreho muhungu. Ari amaguru azaba imidaho. Ubundi ni wowe, ubundi tugomba kugihana. Ntukazongere Erega kugira ntabwo ubwoba. nakubyariye Asubu, ubusa. subu, Reba ubona aka amatuza kaboko, umajije ubona kuza aka kaboko rwose. koko karimo Ni wowe ubusa. muhungu. Mbisubize mu nzu no munsi sinteka. Chéri, rwose ndabona kiriya kigabo cyagiye, wenda yaza bakanganiriza, dore ko ari nawe ushoboye akazi rwose, atameze nka kiriya kigabo kiza gikubita abantu. Mana we, kamuhamagara. Ariko allo, allo, se iyi ndagukeneye, iyi bitarenze iminota 2. Umugore umbyukiye muri iki gitondo koko, ariko nta reka ngende njye kwikubitira agaturereka. Buriya bigabo ntabwo biba bizi akazi, narababwiye bo. Banze mpamagare jama ra bogari tujyane. Hey, yes, Gilbert. Ava man, hari umudemu wari umpofotseho gatoya ngo nikoze njye kumureba. Ngo ngende njye kumureba nyine ngaranshaka. Man, subize ko maze iminsi 2 mvuye muri Amerika. Twikozeye. Oya, ntari bireka nzi. Ngusange ku muhanda man, ntago ndirirwa nzi iwanyu muri ririya vumbi kandi aba ndi ku cyangwa. Basigaye yagiye no muri Amerika. Hanze njye kureba uriya mwana, ntago namuca. We cyo. Fireman, fireman. G. Uri kuki se, uri kuki? Ewana ku cyangwa ibintu byose ni fresh. Ariko nanjye urambona. Ubwo Greta kanjye. Gaswera, ariko nanjye urambona kuzi. Asamani, ibisogisi nabiguriye he? Iri ngiri se, iri ngiri ni kado bamaye mu Bufaransa. Ndahira. Batarimenyera. Ewana. Harya ngo ni Trump wari guhaye? Iri ni Trump ni mu Bufaransa, Gaswera wawe. Harya mu Umva se, Bufaransa. Ntabwo mpazi umva reka, nkubwire nawe ibintu mani urandenganya. binzanye. Tugende tujye kureba uriya demu akubita umusundi n'itayi. Tugende, Gaswera. Ayitwika. Hari uri mu bijya. Waje baba we, ewa. Ariko mwana, asa ahantu baryoha na tugiye kuhagera. Oya, tugiye kuhagera, ariko se bitwaye? Vuba vuba, vuba. Ingendo nakuye mu Butaliyani iramena, Gaswera. Uzanjyana, reba, reba, reba. Cyadaje. Shamba nanakubonye, ariko buryo buriya. None se bro, dore ni ahangaha kwa byari demu kapo. Reka mbanze nanagufungurire. Ubanza unayinjire, ukiryo kanaki. Bose, bose, bose. Uzajya unyita boss. Ntari, icyo nacyemera. Uzajya unyita boss kugira ngo ubanze ndye umwana neza fresh. Uzana ibintu byo kuzana za nyunyunyu zawe. Ushaka kundya? Ndasigara hanze. Oya, Ndasigara hanze. turaba turi kumwe, ariko nta byo kuzana za nyunyunyunyu zawe. Undeba ku cyangwe uhita untinya. Urampangira ariko kuri wa munyonyi. Ntabirenze. Uwo ntabirenze, ntabirenze. Ndaza kugupangira nawe nta bitu. Ntari. Garise warumye. Ni mu ngagari. Mwana, muratinda igenga mwana. Kamuhamagara ariko. Nyine kwa kwanja. Sinumva biri gucamo se, biri gucamo. Allô chérie. Nyine nageze kuri rino ripangu rya kabiri, irya mbere naricomotse, ninjiyemo indani. Nkomeze imbere ntari bise. Ntabirenze, reka ninjire.